ku munsi wa 16 wa shampiyona Kiyovu Sport ku mumena yakiriye Bugesera FC. Uyu mukino warusobanuye byinshi ku bakinnyi ba Kiyovu Sport bari bagiye gukina n'ikipe itozwa n'uwahoze ari umutoza wabo, ndetse ku rundi ruhande Ali Bizimungu nawe yifuzaga kwegukana amanota 3 ku ikipe yahoze atoza. Mu minota ya mbere y'igice cya mbere, ikipe ya Bugesera yatambaje umupira neza idakangwa n'abakunzi ba Kiyovu Sport bari bitabiriye umukino. Ku munota 17 gusa, umusore Bernard wagiye muri Bugesera avuye muri Rayon Sport yarafunguye amazamu ku ruhande rw'ikipe ya Bugesera FC. Iki gitego cyatumye abasore ba Yves Rwasamanzi batangira gusatira kugira ngo barebe ko nabo babona igitego cyo kwishyura. Ombolenga Fitina muri iminsi umeze neza yafatanyaga na murumuna we Yamini Salum mu kohereza imipira myinshi imbere ngo barebe ko babona igitego. Uko gusatira cyane kuri Kiyovu Sport kwaje gutuma ku minota 30 babona coup franc, maze Yamini Salum umusore ukiri muto cyane atsinda igitego cyo kwishyura, kikaba cyarabaye n'igitego cye cya mbere atsinze muri shampiyona uyu mwaka. Igice cya mbere cyarangiye amakipe yombi akomeje guhatana. Igice cya kabiri cyatangiranye impinduka kuko amakipe yombi yagerageje kugenda asimbura bamwe mu bakinnyi bayo. Amaraso mashya yari yinjiye mu kibuga ku ruhande rwa Kiyovu Sport nk'umukinnyi Juma yatumye imipira myinshi irushaho kugera ku izamu ryarinzwe na Gerard umuzamu w'ikipe ya Bugesera FC. Ku munota 47 Juma yazamukanye umupira neza maze ku burangare bw'abamyugaro b'ikipe ya Bugesera FC uyu mupira ugera kuri rutahizamu Rumami utarahushije na gato atsinda igitego cya kabiri cya Kiyovu Sport. Ikipe ya Bugesera ntiyaciwe intege n'icyo gitego Kiyovu Sport yari imaze kubatsinda cyane ko n'iminota yari ikiri myinshi. Iyi kipe yarasatiriye maze ku minota 58 Bernard yongera gushyiramo igitego cya kabiri cyo kunganya. Amahirwe menshi yakomeje kugaragara muri uwo mukino, ndetse n'abawurebaga babonaga ko bitari bworohe. Mu minota 3 y'inyongera abasore ba Kiyovu Sport banze gutaha badafite amanota 3 maze Ombolenga Fitina umenyerewe ku masantre azamura umupira neza wageze kuri Romami yawe ubonye atsinda bigoranye igitego cya gatatu cyahise gihesha insinzi Kiyovu Sport y'amanota 3 y'umunsi. Umutoza wa Kiyovu Sport bashimishijwe n'uburyo abakinnyi be bitwaye mu mukino utari woroshye. Umupira nuko ikingenzi nuko udakataza icyizere iyo uri gukina ushaka insinzi, byose biba bishoboka igihe cyose mu gihe umusifuzi atarasifura byose biba bigishoboka. Ndashimira abakinnyi uburyo byitwaye uyu munsi, bagerageje gukina baritanga bumva konsinye z'umutoza niyo mpamvu twanatsinze. Ali Bizimungu wari wahigiye gutsinda ikipe yigeze gutoza yavuze ko usibye kubura amahirwe abakinnyi be bari bakinnye neza. Urebye umukino wari umukino mwiza, wari umukino tekinike, twakinnye neza, ariko hari umunsi wo gutsindwa no gutsinda. Bivuga ko ntabwo amahirwe adusekeye kuko twanyoye okazio nyinshi tubazirata, bo babonye amakazio nabo barayatsinda turatsinda. Ku munota wa nyuma babuze ikibazo cya concentration niyo mpamvu tutakaje amanota banatsinda navuga. Ikipe ya Bugesera FC ni ikipe yaje muri shampiyona uyu mwaka, ariko ukurikije uburyo itambaza umupira ndetse n'uburyo abakinnyi bayo bahuza wakwibaza iki kesha uko gushyira hamwe. Njyewe ndiheraho uravuze ngo ikipe ikina neza mu mitoreze yanjye ikipe noza ikina neza, bivuga ko ni etiketi ari yari mu Bugesera. Icyo navuga kindi ku buyobozi ni ubuyobozi bumfasha bumba hafi butanga ibishoboka njye kugusha imyitozo nk'umutoza nabo bagakora ibigomba gukorwa nka motivation ikipe ikaba no kuzuzanya, bivuga ko turuzanye n'ubuyobozi n'abakinnyi tugakora byiza nshya. Uyu mukino ukaba warasize Kiyovu Sport ku mwanya wa 6 n'amanota 26 mu gihe Bugesera iri ku mwanya wa 9 n'amanota 21.